hanyuma rombwira rine gahunga nawe ubwihanagure ihanagure ndabikubwiye ihanagure reka kurereka kwigaragura nsanga hari ikibazo cy'amafaranga sibyo batangahe naya na amafaranga singombwa ntabwo yararenze miliyoni na 500 ariko genda begera ndabwe nti ndapotirijwe niba mutubaha imana munyubaye nk'inuma kabiri murabona ko mfite amafaranga ndi umukire amafaranga rero ndayafite ndanayagendana mu mufuka eh muzamura mu mufuka wanje rero mbanyafite amadolari cyacya ndabacyatura ariko nawe naza gukora ibintu nk'ibi by'ibiterane nace mu bashumba ariko si wowe unenga iki mu mirire imbere yawe ikibazo kihari nuko abantu bivanga mu bitabareba ari na gahunga yaravuga ati birashoboka yuko ngiye umwaka utana azagarukamo ariko kugira ngo bari umuntu abacu ba Anet n'abandi yagiye atanga ingero bazaze mu gikorwa bishimye mu byukuri ari bigomba gukosorwa amakosa Aimable yakoze kugira ngo akosorwe ubutaha muzahabwa umugisha ibintu bigenze neza na yake ikosa rya mbere ryabayemo Oh yeah, kasi episode niko nitwereka nizere ko umeze neza cyane uko ikibigano bya Max TV wherever you are. Twizere ko umeze neza n'ubutameze neza reka nkufurize kwihangana no gukomera abantu bari mu Rwanda n'abari hanze y'imbizi Rwanda mwese. Twizere ko umeze neza n'ubutameze neza kubera impamvu imwe ukabufunguye kino kigano umva utishimye cyangwa utameze neza ku mpamvu imwe cyangwa iyindi. Reka ngukomeze nkubwire ngo wihangane cyane twahuye n'umushumba umukozi w'Imana ari buze gutangira dusengera kugira ngo umuntu ufungwe ikiganiro atameze neza aze kuza kureba kino kiganiro cyose n'ukuri yumva yishimye kora subscribe kuri Max TV nimbutarayikora ikaze nanone mushumba ikaze niko bahita basubiza ngo ikaze bahita basubiza ngo ikaze egerezo mikoro gatoya bahita basubiza ngo ikaze karibu murakoze cyangwa bahita bavuga ngo murakoze murakoze cyangwa ngo star star ushaka gukoresha indimi nyinshi biragenda turashimira umwami umeze neza oya niko akunde gatwabivuze I dig it mean it ukira ninona kuhoka ninona kugenda ninona kuhora bigenda ninona warama aze kumenya ko bizahora bigenda bigomba guhora bigenda urashima imana reka dutangize isengesho kugira ngo mu byukuri umuntu atameze neza none hadutangira ikiganiro nawe aze kuza kubona atuze gusoza ikiganiro ameze neza mu mbaraga z'amaraso Yesu Kristo umwana w'Imana gukira ko wizeye wese bibe none aha kubohoka ku wizeye hose bibe none aha turasenze kugira ngo umuntu wese uzumva iki kiganiro kizamukure ku rwego kimugeze ku rundi rwego azakuremo gukira kubohoka no kwizera no kwigirira icyizere kuko kwizera ari ukumenya ibyiringirwa umuntu adashidikanya twatuye amavuta y'Imana adasanzwe mu magambo yose tugiye kuvuga kugira ngo aherekezwe n'imirimo n'ibitangaza n'imbaraga z'umwuka wera mu izina rya Yesu Kristo niho tubisenze twizeye amen, amen. Shimye ko utangije isengesho ubu ngubu nta kindi kintu kiri kuvugwa reka mitemera ngo uyu munsi nabwo ndibuze gutindira abakunzi ba Max TV ikintu kiri kuvugwa ni umusada watanze ukomeye cyane muri Rwanda Gospel Stars Live abatari bake bari kugushima abatari bake bari kuvuga ko wakoze ibintu bidasanzwe ariko kandi none hari n'ibindi bintu byagiye bivugirwa muri iki gitaramo rumwe mu bantu bari bahari urumwe mu bantu batanze igihembo nyamukuru wagihaye Israel Mbonye ubwo ku bantu bari bahari cyangwa se ku bantu babibonye amafoto nabo kibaza impamvu ari wowe watanze icyo gihembo urumwe mu bantu bagiye kutubwira neza ibyavugiwe ibyabereye muri iki gitaramo hari abagi bavuga byateguwe nabi abantu barafunzwe ubu ngubu hari abantu bagera kuri bane bari muri gereza nonaha mu bateguye kino gitaramo ndavuga nterekanye kureba aposo atuganirize reka mpera no wafangaha kubera iki watanze amafaranga muri kino gikorwa reka duhera ngaho byaje gute kugira ngo utange amafaranga muri kino gikorwa ahubwo ninde wabikubwiye ibyo ari ne Gahongayile muri statement yashyize kuri YouTube channel yiwe mu kiganiro yakoze kirenga iminota 20 yavuze yuko wasanze ari kurira amarira menshi cyane ahantu yarari police iraho ngaho abantu baraho ngaho ari kurira uretse naho ngaho kugiganiro yakoranye na 3D ndetse na 10 to 10 naho yavuze yuko agushima mu buryo budasanzwe kubera ko watumye umurimo w'Imana cyangwa se izina ry'Imana rihabwa icyubahiro mpita ngira ikibazo cya mbere cy'amasiko ntago yagiye avuga impamvu watanze uyu mafaranga mu buryo burambuye niyo mpamvu navuze ntireka uyu munsi ngusange kubera iki watanze amafaranga muri kino gikorwa kandi utari mu bantu bagiteguye byatangiye bitehera aho ngaho
ntabwo narinze ko ari byo ribumbaze mu kiganiro ahubwo ikiganiro ngiye kugisoza oya ntabwo gisoza uri yangara turi kuganira n'ibindi ntabwo narinze ko ari byo umbaza mu kiganiro ikiganiro ngiye kugisoza oya oya uri hanga uko bibiri yavuga ngo uko ko kwibujwe ni gukora ukundi ni kukabimenya yego ari ne Gahongayire rero yabivuze kubera ibyishimo n'umunezero n'ishyaka ariko ntabwo ari ngombwa byuko jewe mbivuga yego ntabwo wowe rero ugiye kuvuga amafaranga n'iki n'icyo ahubwo ahubwo jewe reka icyo mvuga icyo mvuga reka nshime nabazumva iki kiganiro bazashime jewe mu giterane ikintu nabonye cyambere cyanejeje nabonye umuntu ufite umutima wa Yesu yego wari wende witwa Rine Gahongayire yego ahari ni yubahwe kandi ngiye gutangaza n'ikintu gikomeye ari ne Gahongayire nzamukorera indirimbo imwe kuva twava mu giterane ntabwo namuhamagaye nawe ntarampamagara ariko giye kubera umutima Imana iguhe umugisha namubonyemo gukunda umurimo w'Imana nagiye nkurikirana ibiganiro bye bikeya mwumva abantu bashima abo yafashije abagira gute ariko je nari ntaramubona insanzwe muzi ariko nari ntaramubona naramukunze mu giterane yaramfashije cyane ntabwo nafashijwe n'indirimba ahubwo nafashijwe n'uburyo nabonye umurimo w'Imana wamurijije wamurijije yego ishyaka namubonyemo rero mu minota mike yari kurira nkuko yarayabyivugiye nda n'ibyari ngombwa ko mbivuge yego ntaza kugaragara nk'usuzugura abanyamakuru nkuko nabonye ari kurira giye wa musiriyasi ntabwo ndabimubwira nta nabiza ariko mbivuye kuri Max TV yego kuri album yindi yitegura gukora nzamukorera indirimbo kandi nge ndi intumwa n'Imana yampaye umugisha indirimbo izakundwa cyane kuri album yiwe ya mbere izaba ari giye wayikoze kuko nzayikora mu buryo buhenze yo imana igomba nzayimukorera mu buryo buhenze uzayimukora mu uze kumuhamagara ubimubwire ko nabyemeye cyangwa azakurikire nzamukorera indirimbo mbikuye ku mutima yego imana nyishura amafaranga yanjye nibisabwa byose nyimukorere yego yo kumushimira ko afite ishyaka ry'umurimo w'Imana yego hanyuma arifite gute sibyo kumva abantu bari mu giteramwe bamwe bati awa abandi bati awa abandi bati barasebye abandi bati ntibakabure guseba abandi bati nubundi bigereranyije abandi bati nubundi ukabona jewe nasanze hapfukamye ari kurira yigaragura nk'umwana avuga ati mana twasenze ya Aburahamu na Isaka na Yakobo isi n'ibirimo n'ibyawe kuki twaseba umurimo w'Imana ugaseba ugasaba mena akakagena abantu bakica umurimo w'Imana bigejeja mbonye uko arira rero ndamubaza ntihumura ntije ndi intumwa icyakabiri ndi umukozi w'Imana icyagatatu Imana yampaye umugisha nsanga hari ikibazo cy'amafaranga amafaranga yose ntunze rero nayo nzatunga abayeho kugira ngo nkemure ikibazo cy'umurimo w'Imana ntabwo n'interevunye rero nk'utabara umurimo w'Imana kandi umurimo ni uwanjye ni nayo mpamvu nabikoze yarizwaga n'ikinyakuri yarizwaga nuko ro ni giterane abantu barize bategura igiterane yego buriya kugira ngo utegure igiterane kuva ku munsi wo kugitangira kugera kuri tere kigiye kuba umuntu aba yavunitse yaba ari nzizere mabure wagiteguye na groupe yewe bagenzi be barakoze ni bahabwa umugisha yego imana yawe umugisha kuko guterura muhando ndaza kumugarukaho uburyo yaririmbye ukamukura Nairobi ukoroganiza Tanzania ukoroganiza abahanzi bangana kuriya mu rwego rw'igihugu ukabahuza ukishyura ibyuma nahabonye bihenze amafaranga angana kuriya ukishyuraho gukorera ugatunganya ibintu byose za depasse n'ibiki uka amafaranga baririmbye n'ibiki barakoze nzizere mabure habwa umugisha ntabwo ndi kubivuga mu magambo warakoze waragerageje ahubwo ikibazo gihari ni iki byageze rero urabizi ikana yaya umwana yateguye ubukwe atumira abantu ubukwe buraba ariko fantasy banye yego twabigiranya nkuko yateguye igiterane ashoramwe amafaranga bashoramwe imbaraga ariko bigeze kuri tere biranga
byanga rero ari amafaranga adakanganye hari hakenewe rero yuko Yesu ahagera cyangwa se akagera umukozi w'Imana wamenye imbaraga za Yesu nageze rero ari Imana inyohirije kuko mu giterane ntabwo nayo natumiwe nta na gahunda nari mfite yo kujya mu giterane jyewe narahageze gusa mbona icyuho nsanga abantu barira mbona abantu bararize mbona ibyuma birazimye kuri tere mushaka bari gukora sonorisation ndababura abacurangaga ndababura bari mu byuma ndababura twicara mu kizima umwanya munini abantu baritotomba abandi barataha barataha induru iravuga polisi bati byagenze gute ko ibintu byacecetse habamwe akavuyo habayemwe akavuyo rero jyewe nahise mpaguruka nk'intumwa nihijambo niha ijambo nurira kuri podium niha ijambo ndakata mw'imbere nshakisha nyiri giterane nsanga hari sanga ibintu birakomeye n'intumwa rero ndababwira nti jyewe Imana yampaye umugisha wani izina ryanjye murarizi ndi ndumwe nda Apotre Joseph cyaka imuzi ko mfite business zitandukanye cyaga tatatu ndi umuyobozi wa Yongwe TV icyaka ni nkuri ibintu binibi niba ari ikibazo cy'amafaranga mukeneye ni mutuze I have money Imana iguhe umugisha hanyuma rero mbwira Aline Gahongayile nawe ubwihanagure ihanagure ndabikubwiye ihanagure reka kurereka kwigaragura zamuka kuri tele fata mikorofone uririmba abageze hanze bagaruke abari mu kibuga hagaruke konseri ikomeze ambere intwari ni kandi nugera kuri tele ntuvuge uhagara ruririmbe mbwira wa mugabo nawe witwa Imabura abantu bari bato ndemeye nguru umuntu w'umugabo wateguye ibintu abapastoro batateguye uhuza abahanzi utumira umuhanzi mpuzamahanga ibintu wabyoroganije aho ugeze tuza hari umugabo ntiyapfa abandi nkasaringa ibibazo kandi n'ikimana impamagariye yego ikibazo nyakuri cyari gihari ni ikihe ikibazo nyamukuru nyine ni wa mwana wateguye ubukwe hanyuma bigeze muri konseri bigeze muri resebusiyo fantasy banyije atumira mari reka twe kubivane tubivane muri fanta rero urumva mu gitaramo hariya hari abahanzi bagombaga kuba bishyuwe mu gitaramo abahanzi sibyo iki ni ikibazo dufite sibyo abahanzi baririmba uyu muco wo kwishyura abahanzi bacuranze hamwe n'abacuranga mu nsengero uri hose ugasanga abantu n'abahanzi barivu cyari bindabizi sibyo nagize abacuranzi mu nsengero ntaragira wanje basamuka abacuranga akanga gucuranga kicara hariya rwose ngo ntabwo wamwishyuye ari umuhanzi kandi ari mu rusengero ukiretse ntariya kuri stade ntariya hari igiterane abantu bishyuraga no mu rusengero wemerera umushahara abacuranzi kwabwiye ati nzajya mbaha amafaranga 100,000 150,000 180,000 utabaye abahaye ku cyumweru ibyuma bakabizimya ibi ni ibintu nari nsanzwe menyeriye abacuranzi ro wabemereye amafaranga abacuranzi umva abacuranzi nuko bateye wabemereye amafaranga ntuyabahe baragucunga igiterane kigeze hagati bagahita bazimya ibyuma bakibwira ibi rero mbibonye mu makonsera akomeye mbibonye ahantu hatandukanye nunda azakora igiterane ujye utinya abacuranzi bazimya ibyuma rero kandi n'ibyuma noneho bizamuye hejuru by'amamiliyoni menshi utajyamo ngo umenye aho ufungura ufungura gero kuko nari nzi ko nta mikino ari ibintu bakoreye inama ko bagiye kubizimya nge negereye abacuranzi icya kabiri ndabumva icya gatatu nanjye mu ry'Imana yaguhaye izina iba yaraguhaye izina ubegereye mwavuganye ikintu narababwiye ni jyewe ndi bigenze ndi apote nababajije ikibazo bati twebwe hari amafaranga bataduhaye sibyo batangahe naya ni amafaranga si ngombwa ntabwo yararenze miliyoni na 500 sibyo hanyuma kabiri ntabwo twongera nterese numva ntibikunda ubwo banyiri igiterane bo bari bavuze byanze ariko genda begera ndabwe nti ndapotirijwe niba mutubaha Imana munyubaye nk'intumwa kabiri murabona ko mfite amafaranga ndi umukire nubwo ntukeneye uwumva ko amafaranga kuba atabonetse nuna atongera gucuruza niba uriri imodoka tujye ku kazi ndi kuyamuha amafaranga rero ndayafite ndanayagendana mu mufuka nzamura mu mufuka wanjye rero mba nyafite amadolari ndababyatura umurimo wa data urakomeza nanjye njya guhimbaza umwami Yesu duhamagara abantu Aline Gahongayire se akimara kubona utanze kuko we yavuga yuko nawe yarakeneye gutanga yashatse gutanga ikarite ye kugira ngo bajye gukura amafaranga umurimo w'Imana ukomeze kuri cyo utifuje yuko ari ubikora kuko utifuje ko ari Aline Gahongayire ubikora kandi ari wowe umva Aline Gahongayire si byo atakoze ni ibiki iriya mfura y'i Rwanda Imana iyiho umugisha Aline Gahongayire wubawe uri umuhanzi ukunzwe mu Rwanda uzakomezwe gukundwa jyewe naramukunze wani
sibyo amarire nasanze arira yigaragura bwa ati mana twasenze uyu muntu yize yakora igiterane widusebye hano ari abakristo ari abapagani hari inzego z'umutekano nahise mfatwa icya mbere nafashwe na marira yari ne Gahongayile kabiri mfatwa ko ari umurimo wa data gatatu mfashwa nuko wateguye igiterane yashoye amafaranga menshi aba bantu bashoye amafaranga menshi nta nubwo bayagaruje bayagaruje ari abahanzi ntabwo bagombaga kureba amafaranga bagombaga kureba umurimo w'Imana bagiye gukora kuko Imana yabahamagariye kuririmba kuruta amafaranga ari abacuranzi yo ari abacuranzi b'abakristo bagombaga kureba umurimo w'Imana wari uri gukora gereyo nari ne twarize tunitanga tuvuze induru wumvise kubera umurimo w'Imana ishaka ry'umurimo w'Imana yego ukimara gutanga amafaranga hakurikiye iki hagati yawe n'abateguye nyuma yo gutanga amafaranga twagirageje gukasaringa n'ibindi ibibazo byari bihari ntabwo ari iby'abacuranzi gusa hari n'ibindi byari bihari nafasha abaririmbyi ndabwa nti musubire kuri tele kuririmba hanyuma mfata abacuranzi ni umuntu wese uza kugira ikibazo nta kibazo nyiri giterane ahubwa nyegere kuko nyiri giterane yakozwe yananiwe ni yubahwe nahabwe umugisha naruhuke tumufashe ni mu murimo wa data mbwira nyiri giterane nawe nzizira humura wakoze ibitangaza wahuje abantu wazanye umwanzi mpuzamahanga wakodesheje ibyuma humura uri umuntu w'umugabo mabure nahabwe umugisha ni umuntu w'umugabo umuntu yajya hariya akamutuka yaba ari umugome ni umuntu w'umugabo uzi rirerekwa ryo guhuza abahanzi bagakora igiterane nka kiriya mpuzamahanga ko nabahe bashumba bagikoze ko ntagikoze ndi intumwa ko abandi ba bishop bakomeye batagiye uwajya hariya akamutuka ahubwo yerekwa rya mabure birakenewe abapastoro bamushyigikire abashumba bamushyigikire ariko nawe naza gukora ibintu nk'ibi by'ibiterane nace mu bashumba kuko abashumba tugomba kubahwa nace muri cace mbere yo guhuza abahanzi abanza ahuza abashumba ababwira ati mfite inzozi mfite iyerekwa ku bahanzi ba gospel batoya n'abakuru abashumba bamuha ibitekerezo umbi niba muha ibitekerezo bamusupporting bararika abantu baze no kujya rero guhuza abahanzi utanyuze muri izo nzira biragora none se ko utari watumiwe muri iki gitaramo nk'uko wabivuze wahaye igihembo isirarimbonye nyamukuru cyanditseho miliyoni 7 nkandi yagenze bite kugira ngo bari wowe ujya gutanga kino gihembo Je nagombaga igihembo nubundi cyari cyateguwe cyari cyarateguwe sibyo igihembo gitegurwa yuko kizatangwa ubwo icyo satani yarwanyaga mu giterane yarwanyaga igihembo yarwanyaga igihembo cyambonyi nari ne Gahongayile yagihawe hari n'undi muhanzi wagihawe Mungu wagihawe wari wambaye ingofero sibyo yarwanyaga ibihembo nk'umuntu rero wari urwanye wari uhagaze nkarwana mu mavuta nkashyigikira umurimo w'Imana nagombaga gutanga n'igihembo hari ikindi ubaza ni wowe wabyihitiyemo cyangwa baragutoranije ntuya barantoranije barantoranije nk'umuntu barantoranyije ega n'ubundi niyo ntatanga amafaranga ndi intumwa ndi intumwa nk'umuntu rero wawitabiriye igiterane wasizwe amavuta y'intumwa nagombaga guhagarara mpesha igiterane intumwa mu masenge igiterane intumwa igiterane umugisha hanyuma nkanahesha nkanatanga icyo gihembo cyateguye ku muhanzi wabaye uwa mbere n'ese bivugwa ko hari abantu bafunzwe muri iki giterane cyo rero ababivuga se nibandi abo ni babanzi b'umusaraba oya inkuru nayibonye ku gihe ivuga yuko ari abantu bafunze kubera kino giterane bafungirwa ikiza harimo abafungiwe kuba bara mu buyobozi bwa Rwanda Gospel Stars Live harimo abantu bafalsifiye uburyo bwo kubona ibyangombwa by'uko abantu bipimishije abandi batina amafaranga ari yabuze kugira ngo abantu bipimishe abandi kuko nk'uko nawe wari uhari kuri tele kino gikorwa cyari kibuzemo amafaranga ku buryo abantu bagera naho babura uburyo bwo kwipimisha oya ntabwo abantu babuze uburyo bwo kwipimisha ahubwo abantu baje mu giterane batazi neza ko baza kubaza ikizamini cya covid noneho bitewe n'uko igiterane cyabaye irebero kuri kanari na santire do santiari nta bitaro biri byo kwipimisha ibyo nabyo biri mu byaciye intege igiterane umuntu kuba ahageze yaguze itike y'ibihumbi bitanu yaguze itike y'ibihumbi icumi ukamubwira ngo nazane ikizamini
kwirebero ari pimisha hehe hariya muri kirya kibuga bamwe ubishoboye akajya kwipi tikihagera namafaranga mishi no kwishura mu giterane wishyu ugeta kunyangura 5000 byo kujya mu kizami no gutega moto nanone usubira ibyo byatumye umuvuduko w'igiterane utitabira kandi umuntu wese winjiye hari yagombaga kuba yipimishije COVID-19 yego haba ari nabo bayobozi b'igiterane none se abayobozi b'igiterane abagomba gufungwa nibandi umuyobozi wa company Rwanda Gossip Nzizere Mabure yarayiwe mu rugo navuye hari ibaso byose birangiye na watashye undi bafatanyije mugenzi we nawe navuye atashye komite navuye ata no mukanya nejo nari ndi kuvugana na Nzizere Mabure ambwira mu gitondo ati wakoze Imana guha umugisha igikorwa Imana yagukoresheje n'uburyo wadufashije mu murimo w'Imana mugenzi we turavugana ababitsi b'igiterane turavugana nta muntu wigeze ufunga hafunze abantu bari muri technique rero muri IT system cyangwa se uwaba yarafunzwe wenda yajijishije yaba yarafunzwe n'ubuyobozi byo simbize ariko Rwanda Gospel bibesha nta muntu ufunze umuyobozi Nzizere Mabure nta wamufunze komite bakorana na yarafunze nta nibibazo bafite kuko twavuye mu giterane ibazo tubikemuye ufite ideni tumwishyuye utishyuwe tumuhaye gahunda ya yuko azaza gutora amafaranga yuko azaza gutora amafaranga nta madeni ari muri kirya giterane yafunga umuntu nta nubwe sikoro bwabayemo none se bavuga yuko birashoboka yuko ari ugusebya umurimo w'Imana cyangwa se ari uguharabika umurimo w'Imana kubera ko ahateraniye benshi bavuga Imana burya Satani niho nawe abari hafi aho ngaho iki gitaramo kuko cyari cyitabiriwe n'abantu 80 nk'uko byagiye byandikwa cyangwa 80 ninde suvuga ko cyitabiriwe n'abantu 80 ahubwo iyo kitaza wumvise iyo hataza kuba mwicyo kibazo kikiza zamini cya COVID-19 cyari kuzamo nk'abantu 10,000 cyangwa 15 cyangwa 20 urebye abantu basubiyeyo ku muryango babuze ikiregiza hari urwego rw'umutekano kandi umva reka dushimire ubuyobozi inzego z'umutekano ziri interview na mu gihugu hari sekirite ya polisi ibyo bakoresha byose barinda umutekano bari babizanye bikwije batunganije urebye abari binji igiterane se cyajemo abantu 80 ubwo cyabari cyabari igisubizo kwayo umbise igisubizo byonyine yaririmbye ifite abaririmbye 40 abahanzi bari bakirimo bari bangahe abacuranzi n'abakoresha n'abaprotokole abakobwa n'abahungu bari bambaye Rwanda Gospel umbise bari bangahe ubwo byavuga ko na Joseph atagiye mu giterane uwo mukabya nkuru cyangwa uwo mugome cyangwa uwo muntu uri gusenya umurimo w'Imana uwo muntu uri gusenya umurimo w'Imana ni uwa hehe uwo muntu uri gusenya umurimo w'Imana ni uwa hehe hanyuma oya reka mbanze nkubaze uwo muntu utinyuka akavanga igiterane cya Rwanda Gospel cyajemo abantu 80 ni uwa hehe iyo hatabamo ikizamini cya COVID hagomba kuzamo nk'abantu 2020 mu giterane hama kuzamo nk'abantu 2020 mu giterane ababesha rero ngo Nzizere Mabure arafunze ngo komite irafunze baci igikora kuri social media abo ni abakozi ba satani bari gusenya umurimo w'Imana igiterane twavuye nta muntu uri mu ideni nta mutekano muke wahabaye nta bibazo ni nka kumwe Yesu yatumiye abantu hanyuma fantasy banyeya ariko Yesu akora igitangaza none si bivugwa yuko rero abahanzi nyarwanda basuzuguwe muri kino gitaramo wari uhari byatangiye ubireba uhari wagiye unanabikurikirana kuko nagiye nkunda kukubona postinga tu video twa kino gikorwa ari ne gahongo aravuga yuko babasuzuguje umuhanzi mpuzamahanga Rose Muhando kandi yaraje ngo naririmba playback cyangwa se aririmba asubiyemo indirimbo atari mu buryo bwa live nawe niko ubibona koko abahanzi nyarwanda barasuzuguriye none se abahanzi nyarwanda basuzuguwe gute icya mbere bahawe amafaranga umuntu uguha amafaranga aragusuzugura bahawe amafaranga umuhanzi yaba atarishyuwe atarahawe amafaranga amamagara kuri 0788514118 I have money amafaranga turayafite sindi muri komite y'icyo giterane ariko nange giterane ari nyi abahanzi barishyuwe n'utarishyuwe na Yesu bitangaza yakoze byose n'ibyagenze neza icyo ni icyambere umbise icyakabiri icyo wacyumvise icyakabiri abantu basuzuguwe gute
havutse ikibazo cyuko yasaga yabaye mu giterane yatumye abahanzi bataririmba nk'uko twabyibwiraga kandi n'amasaha y'ijoro yarageze nta utarashoboye kurira podiumu baraburije batanze igihembo abandi baririmbira hamwe abandi bararamya abandi barahimbaza ariko ikibazo cyagenze neza kandi nubundi buryo igiterane cyari giteguye ntabwo abahanzi 15 bose bari kuririmba nkeka batari kuririmba hari abari batonijwe mu baza kuririmba indirimbo n'abandi baza kuririmbana nicyo kibazo cyabayemo ubutaha rero bizarushaho kugenda neza ndetse nk'umuntu rero wari uhari wabirebaga ukurikije urumwe mu bashumba cyangwa se mu bakozi b'Imana b'abahanga bazi ubwenge unyujijemo amaso mu bintu byari biri kuhabera ubona ariye mpamvu yatumye harimo abari bari mu kanama nkemurampaka abahanzi ubona ariye mpamvu yatumye basezera igikorwa kitararangira nyirizina bakahita basezera bakamenekamo bavuga bati ibintu ntabwo tubivuyemo ntabwo turabona impamvu zabo batanze ariko we nk'umuntu wari uhari wabonye ariye mpamvu yatumye abantu oya ni satani impamvu ni satani aha abana b'Imana bateranye na satani araterana impamvu ni uzi neza ko uri umuririmbyi uririmba indirimbo z'Imana ugeze ahantu amafaranga ntaboneke urihangana ukaririmba uzi neza ko Imana yaguhamagaye ko abantu baje mu giterane harimo abaje kureba Israheli mbonyi abaje kubwa rine Gahongayire abaje kubwa Byose babireba abaje kuri abakobwa baririmba abaje kuri zanjyana zitandukanye ukabuze ko hari abantu bishyuye amafaranga binjiye baje kumva indirimbo nta nubwo washyira imbere amafaranga washyira imbere kubangoreka ndirimbe umurimo wa data utera imbere umuhanzi yaramutse abangwa arivumbuye yaragiye ni ikimenyetso cy'uko atari umuhanzi uririmba indirimbo z'Imana sawa ni ikimenyetso cy'uko uwo muntu atazi ibyo akora gihe uramusunumiye ukambwira uti urugero hari igiterane kizabera hanaha uzahabwa 500,000 byatike uzakoresha na depasi ya lisansi nahagera mu giterane bakambira ngo nta nari muri bubone ahubwo nta na hoteli uraragaza ahantu ntabwo nareba amafaranga nareba abantu bampagase imbere kugira ngo nubahishe umurimo w'Imana kuba rero umuhanzi yabagoje mbivuyemo sindagaragara kagaragaza n'isura mbi ngo yemerewe amafaranga ntayaboneke icyo gihe ni umukozi w'Imana w'amafaranga si umukozi w'Imana ariko ashobora gushyiramo akavati abantu baje wumvise abantu bishyuye bishyuye bikagorana kandi ikindi nanone dushobora kuvuga sibyo abantu bose bishyuraga na konte ya Rwanda gospel abantu bishyuraga hamatiki ntabwo byashobokaga yuko barutiraho amafaranga bakemura ikibazo kubera yuko ni company yacuruzaga amatike icyo abantu bagomba kukimenya ikindi hari kuwa gatandatu system ntabwo zagombaga gukora hagombaga kuba bakoresha iyo konte ari uko igiterane cyarangi kuba se wabwira umuntu ngo kora umurimo w'Imana kuwa mbere bazakwishyura ariko cyumweru byatuma wivumbura wivumbuye nta mwuka wera ukuri kandi dukeneye abahanzi buzuye umwuka wera banenterevune nka Gahongayire barira bavuga ati turasebye iyo abahanzi bose bazavuga ati reka turire bakarira nk'uko bariraga aho Gahongayire yariraga n'icyuho bari kuje resituwasiyo iyo abacuranzi nabo baza kuba bafite ishyaka ry'umurimo w'Imana bareba abantu babicaye imbere nk'intama bagombaga kuje resituwasiyo amafaranga rero ni umuzi w'ibibi abantu rero bati imiririmbire ya Rose Muhando ntabwo ikwiranye n'amafaranga bivugwa yuko yahawe reka amafaranga twe kuyavuga kuko ntabwo ari ngombwa ariko si wowe unenga iki mu miririmbire yawe ikibazo kihari nuko abantu bivanga mu bitabareba ega umva iyo wambaye neza babango dore uko cyambaye yandirimbo ni harya niyabyumva ihore ngo kuko bareba bagiye gusenga ngo bajyane inzango dore uko cyambaye ngo dore uko kimeze nibi niba ari yabyumva ihore simbizi ndayikunda cyane sibyo hanyuma reka mbanze nkubwire kugeza kuri izi saha icyo wagaya Rosa Muhando ni igiki abamugaya barahageze panze umenye abagaya Rosa Muhando barahageze ntabwo aririmba ahubwo aratigisa uzi gutigisa araritura ahubwo si yataha byari kugenda gute Rosa uriya ni igifaru uzi igifaru arakubitijwe n'umuziki ukagira ngo nibya bibunda biri by'Uburusiya biri kurasa muri cya gihugu araririmba uriya mugore arashoboye hari icyo wamunenga wamunenga iki
kuba tarakubise umuziki usanzwe akaririmba kuriye hari impamvu eshatu zibitera kugira ngo uhagurutse timu ya Muhando ngira ngo baza ari nk'indege yuzuye yego afite abaririmbyi benshi babyina nese Rwanda gospel yashoboraga gutegera abo baririmbyi bose wani biraguye yego ntabwo ushaka ko baza kuririmba timu ya Muhando bakaririmba live itari kuriye ubaza gutegera abacuranzi biwe bose indege wabyumvise ubaza gutegera bari abahungu babyina biwe bose ibyo yakoze rero ni bijyanye na capacity y'ubushobozi bw'abamutumiye bw'abamutumiye yazanye abahungu babiri babyina hanyuma nawe arangije agira gute araririmba kandi byagenze neza yararirimbye rwose kuri umuntu mu ndirimbo yararirimbye ivumbirira tumuka ha abantu barahesagirwa barishima bavuza indura arama ni umugore uhimbaza imana uhimbaza imana ndetse uburyo yaririmbye nubwo satani yari yarwanye mu giterane uramusumuzanye nka stade regional cyangwa amahoro yuzuye ni ukuri kw'imana abantu bahabwa umugisha abantu bahabwa bahabwa umugisha arashubuye niki wakunze muri bino bintu byose bibanje kuva igitaramo gitangiye uhageze kugeza mufunze mugasohoka mu modoka zanyu mukitahira jyewe cyambere nakunze nakunze ega tubwira abantu buriya hari abahanzi bifuza hari umuhanzi ushobora kubwira utamuhaye n'amafaranga ukamubwira uti ndakwicaranya na Rine Gahongayire nkwicaranye na Israheli Mbonyi muri stade byonyine utamuhaye n'amafaranga akishima ukumva umuteretse ahantu Israheli Mbonyi yariyubatse Aline Gahongayire yariyubatse abatowe bariyubatse n'abari abahanzi bose bagiye biyubaka kubahuza rero uri kuri leva yo hejuru kuko yanabonye igihembo kibaruta sibyo kibaruta ukamwicazanya n'aba bakaganira bisa nko guhuza abamisi uhuje abakobwa bose bagira icyo bigiraho aha hantu aba bahanzi bigiye bahuye n'uyu muhungu Mbonyi bagahura na Rine Gahongayire bagahura mu manama bagahura mu matsinda igikorwa cyabaye kirahagije cyatuma umwe muri bateguye igiterana agatumira Mbonyi yabyitabira kubera ko bahuye byatuma Rine Gahongayire ateguye igiterane yatumire na wundi muntu akabyitabira muri babahanzi ni igikorwa cy'ubumwe cyabayeho burya rero zitukwa mu nkuru nyakubahwa mushumba uko byahenda kose hari amakosa bari kugenda bashyira ku bahanzi hari n'amakosa bari kugenda bashyira kubateguye kino gikorwa ubwo ni ukuyashyira kuri Aimable wowe ubona Aimable yarakoze aya makosa muri bino bintu uko byahenda kose nimba bivugwa hari amakosa nyine ashobora kuba yarakozwe kugira ngo wenda n'ubute kuko nabonye Aline Gahongayire yaravuga ati birashoboka yuko ngiye umwaka utana azagarukamo ariko kugira ngo bari umuntu abacu ba Aneti n'abandi yagiye atanga ingero bazaze mu gikorwa bishimye mu byukuri hari ibigomba gukosorwa amakosa Aimable yakoze kugira ngo akosorwe ubutaha muzahabwa umugisha ibintu bigenze neza na yake ikosa rya mbere ryabayemo n'ukubyihererana n'ukubyihererana iki gikorwa ntabwo akwiriye kugihindura iki akwiriye gushaka abagabo b'ubwenge bafite ibitekerezo n'abashumba bafite n'amafaranga bagasapotinga igikorwa barangiza bakicara hasi kikagera ku rwego cyo gukorwa situation yose bamaze kwijera ku buryo bwumvikana kwicarana n'abantu ni igikorwa adashobora gukora wenyine nubwo yagira amafaranga menshi wagishoramo amafaranga wabura igitekerezo kikagenda nabi wagishoramo amafaranga wabura protocole bikagenda nabi wagishoramo amafaranga wabura inzego z'umutekano kuko utabyoroganije bikagenda nabi ni ukuvuga ngo ntabwo yakoze inama zacyo ngo afungurire abantu yerekane imbogamizi nkeka amafaranga yatumye abantu basakuza mu giterane n'amafaranga makeya yashobora kwiherana n'umuntu akayatanga nawe yagombaga kuyafata wenda akayafata kuri konti ye akayashaka akayatanga ariko kubyihererana gutegura ibintu gukorwa ku kanya gukorwa ibintu mbere y'uko ugera kuri teri ukagera kuri teri ibibazo byose wabikemuye yagomba igiterane cyagombaga kuba yamaze kujera situation ibibazo yabikemuye byose byagenze neza reka tugane ku musozo rero message cyangwa se ubutumwa bwa post message ni ukubwira abantu ko Rwanda gospel cyahari icyo ubutaha kizaba cyiza cyane kizaba cyiza cyane kandi kindi
buri yo gukira yarakize nuko bo ukarabuhuza kuko byagenze neza hanyuma ikindi nanone cyaguma kwa mu giterane mu bantu bose bazajya bategura igiterane bajye bahagacira ijambo ry'Imana niba ukora publicite yuko hari igiterane cy'abahanzi baririmba indirimbo z'Imana nihagaragare no muri publicite ko hari umushumba runaka watumiwe uzabwiriza muri icyo giterane uzabubihaye imbaraga abati twatumiye abahanzi abanaba ariko harimo n'umuhanzi runo harimo n'umwigisha w'ijambo ry'Imana Imana izakoresha ibitangaza mu ijambo habaye iminota y'abahanzi habe n'iminota yo kubwiriza gatatu habeho gutangirira igi kubahiriza isaka nibabwiye abantu saa 9 biyo saa 9 nibabwiye abantu saa 10 biyo saa 10 kuko ahisigeze isikorana n'abantu bafite gahunda Reka tumushimire cyane Apostle Yongwe umushumba nizere ko munyuzwe kandi muryowe n'ikiganiro ubwo ku bantu babakeneye ibirenze kuri ibi ngibi tuba tuganire abayabahaye nimero mu kiganiro ushobora kumuhamagara cyangwa se ukamwandikira mu gihe ukeneye cyangwa se kwagusengera agufasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi wamuhamagara shimire umuntu wese kuri urebye kino kiganiro mpaka kirangiye wibuke kugisangiza n'abandi ndetse no gukora subscribe of course kasi episode that's my name kabu